najyaga nsenga nkamara n'igihe kinini nsenga ariko ntasoma ijambo ry'Imana. Noneho nza gufata umwanya njya gushaka ubundi ziriya mpamvu za Yesu zari izihe zatumye apfa, kuko najyaga nsenga ntekereza uburyo bishe Yesu nkanarira ariko ntarizwa n'urukundo yankunze. Ibyo bintu byatumye nkimara kumenya nyine icyo Kristo yakoze muri njye, byaramanutse bigera mu ndiba y'umutima wanjye, numva inyota yose n'inyota y'ibyaha najyaga ngira numva iragiye. Turabaramukije mwese abakurikira Gukira TV. Uyu ni wa mwanya wacu mwiza tubagezaho ijambo ry'Imana. Hanyuma rero uyu munsi tukaba tugiye kuganira n'ubundi nko bisanzwe. Ngewe nko mumenyereye ndi Joseph, hanyuma ndi kumwe hano n'umuvandimwe tugiye gufatanya kubaganiriza ijambo ry'Imana. Nagira ngo nawe twibwire hanyuma dukomeze. Ni karibu. Amazina yanjye nitwa Hintwari Jules. Ndashima Imana cyane ko yabonye ntakwiriye gukomeza kuba umuntu ikampindura umwana wayo. Amen. Amen. Amen, amen. Ni Jules umuvandimwe, afite byinshi abafitiye. Rero ndabinginze ntihagire umuntu uza kuvaho atumvishe byose yabageneye. Ni umuhanga, azi ijambo ry'Imana, ariko si we, ni Kristo umubashisha. Ndabeshya, ndibaza ko ariko bimeze. Imana ishimwe ko ariko yabishatse. Amen, amen. Amen. Hanyuma rero reka dusenge kugira ngo dutangire n'ijambo ry'Imana. Turavuga uyu munsi ku kwizera, urugendo rwo kwizera. Ese urizeye? Nimba utizeye wizere. Ndavuga kwizera Kristo, kuko buri muntu wese baragira ibyo yizera. Reka ariko dusenge kugira ngo tuganire mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri mwiza Data, tugushimiye ko waremye ijambo ryawe ryiza kandi kugira ngo riyobore itorero ryawe. Abantu bawe rero reka bafashwe n'ijambo ryawe mu izina rya Yesu, kandi bakomere kandi buzuzwe, bageze ku kigero cy'umwana wawe Kristo, kuko ariho dusiganirwa kugera. Urera kandi urakiranuka mu izina rya Yesu. Amen, amen. Murakoze cyane. Tugiye rero kuganira ku rugendo rwo gukizwa, cyangwa se urugendo rwo kwizera, kuko dukizwa kuko twizeye, twakijijwe kuko twizeye Kristo, bitavuye kuri twe ku mbaraga zacu, ahubwo ni impano y'Imana. Imana ihimbazwe. Rero umuntu wese mu by'ukuri ku isi agira ikintu yizera. Buri wese, nta muntu ubaho udafite ibintu yizeye. Buriya niyo mpamvu umuntu navuga kwizera ajya asobanura neza kwizera avuze uko ariko, kuko buri muntu wese afite ikintu yizera. Abakristo bizeye Kristo, hari abatizera Kristo bafite ibindi bizera. Nagira ngo uyu munsi rero dutangire tuganira kwizera Kristo ni gute. Umuvandimwe aradufasha. Kwizera Kristo ni gute? Murakoze cyane. Ndabivuga mu buryo nshaka ko Imana iri budusobanurire neza, kandi nizere ko umwuka w'Imana ari bubane nanjye. Ubundi kwizera ntabwo ari ijambo rishya. Kwizera byahozeho, kuko Bibiliya itugaragariza ukuntu Aburahamu yizeye Imana bikamuhanira no gukiranuka. Hagenda habaho ubuzima bwo kwizera, kandi bwatumaga Imana ibana n'ubwoko bwayo. Mu mugambi w'Imana ntabwo higeze habamo ko Imana ishaka ko umuntu agenda wenyine, kuko umuntu wese wabayeho, iyo turebye mu mateka y'abizera bose, ni Gideyoni wajyaga kurwana, Imana ikamubwira ngo wigenda gutya, gabanya ingabo ku rwego runaka, unyizere ni njyewe turi bujyane nkutsindishirize intambara. Bivuga ngo Imana kuva yarema umuntu yahoranye igitekerezo, ntabwo navuga ngo ni igitekerezo, yahoranye umutima wo gufasha umuntu. Kwizera rero kwahozeho, ariko ndaza gusubiza iki kibazo warumbajije nifashishije ijambo ry'Imana. Turi busange mu rwandiko rw'Abaroma ibice 5. Ndahera ni ibice 4. Ndahera ku murongo wa 21. Ngo ariko noneho
hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ariyo aguhamya. Niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa. Haleluya. Imana yacu ishimwe, iratwereka ukuntu noneho hari ukundi gukiranuka yashatse kuduha kuvuye mu kwizera umwami Yesu. Kwizera umwami Yesu ni ukwizera ko yakubabariye umunsi yapfaga ibyaha byawe, akabibamba igorogota, akamanuka mu mva, agapfa, akazuka, akava akinguye ibituro by'abera bose. N'uwo murimo mugari Kristo yakoze, kuko Bibiliya uko ibitubwiye, umuntu ntabwo yari yananiwe, ntiyari kwishoboza, ariko Imana noneho nk'uko yahereye kera ishaka gufasha umuntu, ihitamo kudukiza ibikoresheje umwana wayo. Amen. Niwe wadukijije, ntabwo ari twebwe twikijije. Bivuze ngo kumwizera no kwizera ko ari we wadukijije mbese bitavuye kuri twebwe. Iyo Yesu adapfa ntabwo twe twari gukira, ahubwo yarapfuye kugira ngo dukire. Kuza mu nsengero ntabwo abantu bose baza bizeye, nyine ntabwo baza bizeye Kristo, ariko nyine Imana ni inyembabazi, kandi Imana igira muri kamere yayo umutima w'urukundo, igira umutima w'imbabazi, igira no kugira neza. Ibyo bintu bitatu ko Imana ibifite, umuntu wese yaremye irabimuha, kuko niyo mpamvu dusanga nko mu rusengero turi abantu benshi baje n'impamvu nyinshi zitandukanye. Hari umuntu waje gusenga yirwariye, Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi iramukiza kubw'imbabazi zayo. Atangira kujya atekereza ko agomba kuza gusenga ari uko yarwaye, kuko yarabibonye ko Imana ikiza. Ubwo aza gusenga yizeye Imana ikiza. Imana yayifashe mu buryo bw'uko ikiza. Mwako gasekishoni hari n'undi uzaza none akubwira ngo ngewe nari nshonje, nza mu rusengero ndasenga Imana nyibwira ko nshonje, ikora igitangaza, nta cyo kurya kiraboneka. Uwo muntu akajya aza. Erega ntabwo ari ibintu bitangiye, kuko na Yesu yabwiye abantu benshi ubutumwa bwiza, ngo arangije ngo yigiye hirya gato ngo baza bamukurikiye, ngo arababwira ngo ese muri kunkurikira kubera imigati nabahaye? Bivuga ngo muri kamere y'umuntu, iyo umuntu adukoreye ikintu cyiza, hari igihe twizera icyo kintu yakoze, ariko wenda atari nacyo yari agamije, agira ngo tube beza kurushaho. Imana iyo ikora ibintu byiza ku buzima bwacu, ibigira ngo tumenye ko ari Imana ibishoboye, tumenye ko ari Imana yadusapotinga, ariko ugasanga hari ukuntu twaheze mu gace gato cyane ko kureba iby'Imana idukorera, aho kureba umugambi munini wagutse w'Imana wo gucungura umuntu. Urakoze cyane kutunyuriramo ku kwizera. Abantu bizera Kristo, sibyo? Mu rusengero nimba umuntu wese wakijijwe agomba kuba yizeye Kristo. Hanyuma tumenye kwizera Kristo uko ariko se umuntu yamwizeye abate ahinduka gute? Ubundi kwizera ni umugisha ku muntu ufite kwizera Kristo, kuko ari bwo buryo bwonyine Imana yatanze ab'isi bakirizwamo. Kuko nta kintu twari gukora kugira ngo duse n'Imana. Ngaho nawe tekereza, nta n'ikintu nshobora gukora nibura ngo umunsi umwe ngo perezida nzagende musuhuze kubw'icyo kintu nakoze. Nta kibaho. Nta n'icyo nakora ngo duhure ubu ngubu ndi kubivuga, ariko nkumva hari ikintu nakora noneho kugira ngo nse n'Imana, cyangwa nkumva hari ikintu nakora kugira ngo nzabane n'Imana. Ntacyo. Ahubwo Imana yo kubw'urukundo rwinshi yashimye gushenjagura Kristo kubw'ibyaha byacu, irangije iramuduha kugira ngo bya bindi byatunaniye, bya bindi ntashobora gukora, we aze uwo murimo wagutse w'Imana yashakaga muri njyewe awukore.
ndaguha urugero ku muntu wabayeho ubuzima nk'ubwo natwe twigeze kubamo, wenda hari n'undi mwene data uzadukurikirana nawe agasanga bimeze gutyo. Hari umugabo witwa Pawulo yabayeho ubuzima bwo gukorera Imana. Tujya tunabivuga wenda tukabifata nk'aho Pawulo yari umuntu mubi, umuntu w'umunyamahane, umuntu w'umugome. Sawuli Icyo gihe yitwaga Sawuli, ariko ikintu yakoraga we kuri we yabyitaga umurimo w'Imana, kandi n'uburyo yakoraga nibwo buryo bari basanzwe bakoramo. Bo bari bategereje ko Mesiya azaza, Mesiya araza ntibabimenya. Kutabimenya rero byatumye nawe aba mu rujijo nk'urwo natwe twari turimo. Akajya afata abantu bavuga ngo Mesiya yaraje, we akagenda nyine akabahana mu buryo yakoze umurimo w'Imana, ku buryo yumvaga yakica n'abantu bari gukuraho ibijyanye n'amategeko bari basigiwe na Mose. Ariko igihe kimwe kiza kugera, ushobora gutekereza ko mu bantu bishe Sitefano icyo gihe Pawulo yari ahari. Yari ahari akiri Sawuli, kuko yari mu bantu barwanyije itorero, arwanya ubu butumwa bwiza nyine bwa Yesu turi kuvuga. Igihe kimwe ayo makuru murayazi, aza guhura na Yesu aramubwira ngo ariko ngo Sawuli Sawuli undenganyiriza iki? Aramubwira ngo urinde ndenganya, ngo iyo urenganya bariya ni njyewe uburenganya. Ayo makuru turayazi, ariko nuko yahuye na Yesu wari wiringiye amategeko, noneho abona ikindi kintu gitandukanye n'ibyo yari afite. Ahita atangira kumenya nyine ko ahuye na Yesu. Bari barabihanuye ba Yesaya, bo bari babizi, bari baragiye bavuga ko Mesiya azaza aje gukura abarushye mu kaga. Abisobanukiwe rero Pawulo ava muri ubwo buzima bwo gukora ajya mu buzima bwo kwizera Yesu. Amen. Ndabikunda cyane kuko iyo ntekereje uru rugendo, wenda ngewe ntabwo nari nka Pawulo ku buryo nari kuvuga ngo nabayeho ngo ndi ubwoko Imana yatoranyije, ariko nanjye ninjiye muri uru rugendo nshaka gukora cyane kugira ngo Imana inyemere, ariko kuko ari umutunzi w'imbabazi. Aho ni nka ryari tunyuriremo muri make, tunyuriremo muri make, kuko n'ubu ngubu nibaza ko hari abantu bagikora n'ubundi bakimeze nka Pawulo n'ubundi akiri Sawuli. Kandi noneho ningwe nawe icyo gihe Kristo yaraje ntibabimenya, ariko niho yari akize. None hashize imyaka 2025 tugenekereje, kuko nigenekereza aje, ariko noneho hari abantu bataramumenya, ahubwo bagikora bataramuhishurirwa mu by'ukuri. Noneho tunyuriremo wowe, ubundi byagenze bite ko nawe icyo gihe Kristo yaraje ntiwamumenya? Noneho nyuma waje kumumenya gute? Mbese byagutwaye iki kugira ngo umenye ko ari we umwizera? Imana yacu iratangaje, nyine ni inyembabazi. Nabayeho ubuzima bwanjye nsenga, ariko nyine nkaba numva mfite icyifuzo kimwe. Numva niyo nasengaga Imana narayibwiraga ngo Mana uzamfashe nzajye mu ijuru. Nkagerageza no gukora buri kimwe cyose ngo nzajye mu ijuru, ariko najya ndeba mu mutima wanjye, umutima ukambwira ko ndi umwana wo kurimbuka. Nkumva nyine ibintu ndi gukora ntabwo biri kugera ku nyota neza yo kumva mbaye umuntu Imana yakishimira. Mu 2018 ndabyibuka, nari mvuye ahantu yitwa Masoro, ngenda ntekereza, ntangira gutekereza nyine urupfu rwa Yesu, ntangira gutekereza ukuntu yapfuye. Najyaga nsenga nkamara n'igihe kinini nsenga, ariko ntasoma ijambo ry'Imana. Noneho nza gufata umwanya njya gushaka ubundi ziriya mpamvu za Yesu zari izihe zatumye apfa, kuko najyaga nsenga ntekereza uburyo bishe Yesu nkanarira, ariko ntarizwa n'urukundo yankunze. Nkajya ndizwa n'abamwishe, rimwe nkumva ndanabarakariye, nkumva bari abagome, nkumva nyine nabitura iyo nabi bamugiriye. Ariko
maze gusobanukirwa intention cyangwa impamvu yatumye Yesu apfa, natangiye kujya ndira amarira y'ibyishimo, kavuga ni se kumbe ayo marira aratandukanye. Mbere warizwaga nuko bamukoreye ubugome, bivuze ngo ni emotion z'uko bamukoreye ubugome. Amarangamutima, kavuga ni gute abantu babi bafata umuntu w'umukiranutsi bakamwica, koko bariya abantu babaye bate? Nkumva ibyo bintu birambabaje. Ariko noneho maze gusobanukirwa ko nta n'ikintu yari yakoze, ahubwo intention yari afite byari ukugira ngo ngewe nkire. Iyo mbitekereje amarira ajyaza, abitekereza bikandenga, nkavuga ese kumbe data yarankunze bigezaho ku buryo atanga umwana we nawe akabyemera kugira ngo ngewe sindishirizwe. Ibyo bintu byatumye nkimara kumenya nyine icyo Kristo yakoze muri njye, byaramanutse bigera mu ndiba y'umutima wanjye, numva inyota yose n'inyota y'ibyaha najyaga ngira numva iragiye, kuko nubwo nari inyangamugayo hari n'ibyo ntakoraga, ariko najyaga nibaza nkavugana, ariko ubundi ibi bintu mbaye ntabikora, n'ubu njya numva abantu babivuga, ese mbaye ntakora ibi bintu twazagera nko mu ijuru tugasanga nyine ngo byari byemewe. Ariko maze guhura n'umukiza, maze kumva ubuntu bw'Imana, haleluya. Iyo tuvuga ubuntu bw'Imana abantu bajya bagira ngo ni ikindi turi kuvuga, ni ubuzima bw'Imana, ni imibereho y'Imana ifata ikayizana muri Kristo Yesu ikayitereka muri ngewe, nkatangira kubaho ubuzima butekereza nk'uko Imana ishaka, kuko ntabwo ari njye uri mu gukora, ahubwo ni Imana iri gukora. Niyo mbashije kugira ikintu cyiza nshobora gukora, nshima Imana yo mu ijuru kari ikinkoresheje. Ariko inyuma hashize imirimo narayikoraga, ya nyota yarashize, kwa kundi wumvaga nyine uvuga ngo Mana uzambabarire njye mu ijuru. Mbese ayo marira warizwaga ba bantu babambye Yesu, muhuye wababwira iki? Wabafata ute? abenshi kwari ukutamenya, nababwira ko nabo yabapfiriye, kuko ni umunyembabazi. Mbese bari bari kwica umuntu uri kubapfira, mbese bari kwica umuntu. Biratangaje cyane, we yari yaje ku bwabo, baramwica, bamwica urupfu, noneho we ari no kubapfira. Mu bo yapfiriye Yesu ni umunyarukundo cyane, ku buryo n'abo yapfiriye nabo bari no ku musaraba. Ntabwo ari ibintu ndi guhimba, no ku musaraba Yesu ubwe yarivugiye ngo data ngo bababarire kuko batazi ibyo bakora. Turi mwa rwa rugendo n'ubundi twarwishuyeho gato, twarunyuze ku ruhande, urugendo rwo kwizera. Abantu, umuntu iyo yizeye aba ahate, ubuzima busigaye abo bahate muri urwo rugendo asigaje ku isi. Urugendo rwo kwizera ni urugendo rutagoye, kuko nyine umuntu ataba rurimo wenyine. Ni urugendo noneho ubundi uba wari uri mu buzima ugenda wenyine, ibintu byose ukabikora, rimwe ukajya no kwa data ukajya kurekara mukavuga ngo ko nakoze biriya ntibigende gutya. Nubwo buzima twabagamo, ariko noneho iyo dutangiye gukorana urugendo na data ntabwo ruvuna, kuko data aba atuyoboye muri urwo rugendo. Indi mpamvu ya kabiri rutavuna ni uko twebwe tuba turi gukora urugendo dufitiye impamvu yarwo y'aho ruri kutujyana. Nibyo nakubwiye kuri ya nyota nari mfite, hari igihe cyageraga nkumva ntazajya mu ijuru n'ubundi nabivamo, nkumva rwose ncitse intege, nkavuga ibi bintu ndi kuvunikira ntabwo bizigera bikunda, kuko nageraga ahantu nkumva amategeko aransinze pe, nkavuga ibi bintu n'ubundi nkagera nkavuga ngo wabona n'Imana izatanga poromosiyo nkaba ndi kwivuza. Ariko maze guhura na Yesu namenye ko urugendo turi gukora nta kabuza tuzabana n'Imana ku bwa Kristo Yesu.
iyo ndi kugenda rero hari ibintu njya nyuramo muri uru rugendo rwo kwizera, nkabinyuramo mvuga ngo ndi umwana w'Imana, mwigireyo umwana w'Imana atambuke. hari ikibazo wigireyo utambuke umwana w'Imana. Yes. Ni ikibazo ngiye kubariza abadukurikira batubajije, uri shuwa 100% kuzajya mu ijuru, cyangwa se ari shuwa 100% azi neza adashidikanya ko azajya mu ijuru nimba yarizeye? Icyo kibazo gisubize. ndi shuwa 100% ko nzajya mu ijuru. Ndagira ngo nsobanure nkoresheje wenda ijambo ry'Imana. Riri mu Befeso ibice 2, ndahera ku murongo wa 17. Aravuga ngo yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro, mwebwe abari kure kandi n'abari bugufi nabo ababwira iby'amahoro, kuko ari we uduhesha uko kuri, uko turi amahara kubiri kwegera Data wa twese turi mu mwuka umwe. Haleluya. Ntabwo ari twe tubyiha, ni Data ubiduha. Ntabwo twari ubwoko bundi, twabaye uko Data yabishatse. No kujya mu ijuru ni Data uzatujyanayo. Yesu rero ndamwizeye cyane ko ari we uzamfata akanjyana mu ijuru kwa Data. Amen. Biri no mu byo wizeye. Yego. Yes. Noneho sasa mwizo intambara ziba mu urwo rugendo rwo kwizera. Muri urwo rugendo rwo kwizera habamo intambara nyinshi zitandukanye, ku buryo rwose rimwe na rimwe nazo zituma abantu bashidikanya ku kwizera kwabo. Izo ntambara zirimo ni nk'izihe intambara zibamo mu kwizera, mu rugendo rwo kwizera? Intambara ziba mu rugendo rwo kwizera nuko kwizera ari ikintu Imana iduha, ukagenda bucece ugifite ariko abandi bantu batakireba. Niyo ukivuga abantu bajya kugukorera evaluation, bari kureba nyine kubifatika. Kandi Imana ikintu yakoze muri njyewe ni ikintu cy'umwuka, ni ikintu cyo kunkiza nyine, kandi imaze kunkiza iranyimura, ariko inyimura mu buryo bw'umwuka, n'ubundi nsigara mu isi. Intambara rero ibamo ni uko umuntu ufite ibyo bintu adaceceka, ahubwo ashaka kubibwira abantu rero bagakomeza kureba guhuza nyine ubwo buzima, ariko ubabwira n'ubuzima bayemo. Kandi buriya nimba hari ikintu kigora, narimo nganira n'inshuti yanjye, imbwira nyine zimwe muri challenge yahuye nayo imaze kwizera. Nuko iyo umuntu amaze kwizera, hari ibintu ashobora kuba yarabagamo kera, bihita bimugora guhita, ntabwo ari buto bakandanga ibintu bihita biba completely, bihite bihagarara. Ahubwo hari igihe imyambi ya Satani y'ibyaha yigeze nko kubamo. Dufate nk'urugero, nk'umuntu akaza akizera, akumva nyine urukundo rw'Imana ukuntu ari rwiza, agahita abimenya, akabyizera, bigahama muri we. Iyo arimo agenda mu muhanda, iyo anyuze ku bantu bari kunywa itabi, akomeza kumva cya kintu yabayemo kera, atanahindura environment y'abantu babanaga, nyine kigakomeza kumukurura. Icyo gihe umuntu ukureba akaba yavuga ati ariko uriya ibintu avuga birahura nawe. Iyo ni challenge ya mbere. Ariko urugendo rwo kwizera impamvu rutagora nuko Imana yashyizeho uburyo bwo kurubamo, bwo kubamo nyine muri urwo rugendo. Ukavuga ngo njyewe ubwo maze kubimenya ko ndi umwana w'Imana, ubwo maze kubimenya ko ndi mu rugendo rujya mu ijuru, hari ibintu ngomba kwitaho. Erega ikinatugora kimwe ni uko muri iyi si tuyibamo twita ku buzima bwo kubaho kubw'umubiri, aribwo njya nita ubuzima buzapfa,
ariko ntitwite ku buzima budapfa ari bwo ubugingo buhoraho tuzabona. Ubundi buzima tujya tubushakira amakuru, bakurangira akazi ahantu ukajya gushaka amakuru ajyanye n'iyo kampani, ariko noneho wamenya ngo uri umugenzi ujya mu ijuru, ugasanga nyine umuntu ntago agira umwete wo gushaka amakuru. Ese ni ibiki nsabwa? Ese ni gute ndi bwitware? Ku buryo umuntu yakureba akabona uri n'umuswa ibyo uvuga ubeshya. Pawulo yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo iyo umuragwa akiri umwana ngo abarutwa ngo ashobora kuba ari munsi ngo y'umugaragu. Ibyo bisobanuye iki? Ni nko kuvuga ngo iyo umuntu atarakura, nubwo yaba afite ubutunzi bwinshi, buribwa n'abafite amenyo nyine, kuko nibo bafite nyine uburyo bwo kwafodinga icyo kintu. Hari igihe rero umuntu ahishurirwa Kristo ariko ntatere intambwe ngo yegere ngo amenye ni ibihe bintu nshaka gukora. Hari ijambo ry'Imana Pawulo yanditse avuga nyine, ni amagambo ntabwo nyasoma, abantu benshi barayasomye cyane. Avuga ngo uburyo nyine abizera bagomba kumera, aravuga ngo bambare agakiza nk'ingofero, ngo n'ijambo ry'Imana ngo nk'inkota ityaye, ngo basengeshe umwuka iteka, ngo kandi basabira abera bose. Aho hantu Pawulo yari atanze ikintu gikomeye, kuko agakiza k'iyo tugafite ni ubuzima, tuba dufite living soul y'ubumana. Iyo tunatekereza kujya mu ijuru ntidutekereza ngo bigenze bite. Nuko mba nzi ko umunsi Yesu ashobora kuza, azaza ari ngetagete, avuga ngo hari umuntu napfiriye, hari umuntu nitangiye, yemeye kuba namuhinduye uwanjye, nawe arabyemera. Ibyo bintu byo ndabizi, niyo ndyamye umutima wanjye uba uri maso kuri icyo kintu. Nta gishyika, nta mutima uguhagazemo %100. Urabizi neza ko umutima uri maso ko ndi umwana w'Imana, kandi atari uko hari ibintu byinshi nagerageje, ari uko ari data wabyemeye. Icyo kikantera nyine umunezero mwinshi. Noneho hakaba ikindi cya kabiri Pawulo yavuze, aravuga ngo ijambo ry'Imana ngo ribe nk'inkota y'umwuka ityaye. Bene data, turi kwiganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana biri mu bintu byandekesheje ibintu byinshi, kuko najyaga nsoma ijambo ry'Imana nagera nkavuga, ese burya n'iki ngiki nubwo nagikoraga nacyo ni icyaha? Ese n'iki ngiki? Kandi ntabwo ari ukuvuga ngo byashizeyo, n'ubu ngubu ndacyasoma nkahita mpura n'ikintu nkavuga ni ese burya n'iki ngiki ni amakosa. Umuntu arimo adutangaza avuga nyine ukuntu yajyaga yumva ngo yagenda ngo akajya atuka Satani, ariko nabyo ntabwo abana b'Imana batukana. Waba ari yose amakosa umuntu yaba yakoze, cyangwa n'amakosa Satani yaba yarakoze, wowe uri umwana w'Imana ntiwemereye kumutuka. Ururimi rwawe ni urwo gukiranuka, kuko data uri muri njyewe nukiranuka. Ijambo ry'Imana rero, icya mbere umugenzi ku rugendo rwo kwizera ugomba kumenya ko rwose wubatswe ku rufatiro ari rwo Kristo Yesu. Ibyo bintu ni umurimo Imana yakoze muri njyewe, kandi ni umuntu Imana yakoze ku wundi wese uzizera ko icyo kintu Imana yagikoze. Amen. Icya kabiri, uwo muntu ngo ijambo ry'Imana ngo ribe inkota ityaye. Inkota twese tuzi icyo ikora. Hari ibintu byinshi duhura nabyo, ariko dufite inkota ityaye ibasha kubaga ibyo bintu byose. Ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana iyo rigwiriye mu muntu, Imana iba yagwiriye muri we, kuko ijambo ry'Imana niryo ryafashe isi rirayicayura. Kuko Imana yakoreshaga ijambo ryayo, amazi akajya hariya, umucyo ukajya hariya, umwijima ukajya hariya. Uko niko umuntu yubatse. Ijambo ry'Imana iyo rigeze muri njyewe cyangwa rikagera muri wowe, rijya rifata ibintu rikabishyira mu gice cyabyo. Cyangwa se abari mu nsengero ubu ngubu babagira inama. Inama nabagira, ntabwo nje guhindura nyine ubuzima bari babayemo, kuko ibintu byose twizeye ku Mana.
niyo kwizerwa irabikora. Amen. amen. Imana yacu ikiza indwara, Imana yacu itanga akazi, Imana yacu itanga urubyaro, Imana yacu itanga ubuzima, Imana yacu itanga amafaranga. Ibintu byose byazanye umuntu ku Mana, ari ikintu Imana ikoze nyine akaza akurikiye icyo kintu, nicyo Imana yacu irabikora ibyo byose. Icya kabiri, ntabwo nje guhinyura imirimo abantu bakoze, kuko iriya mirimo yose dukora n'ubundi no kwizera, n'abizera turayikora. Ni naho bigoranira, kuko umwe turi kuyikora ikivunge. Hari umuntu waririmbye agakorasi njya nkunda kavuga ngo bareke ngo bagende ikivunge, ariko ngo one day, ntabwo nyibuka neza, ariko nibagera kuri Yorodani hazambuka ngo bareke bagende ikivunge, ngo nibagera kuri Yorodani hazambuka intwari gusa. Haleluya. Ni ukuvuga ikintu gihari ni uko twese turi gushaka gukora imirimo, ariko hakaba no gushaka kuyikora tutubatse ku rufatiro. Urufatiro ni Kristo, niwe wenyine. Pawulo yabivuze neza, aravuga ngo muri Kristo Yesu ngo inzu yose ngo irubakitse neza. Ni ukuvuga muri Kristo niho inzu yubakitse neza. Iyo ndi gukora ibintu ntari kubikora nyine kubw'uwo nguwo, kubw'uwo wanguza, kubw'uwo wancunguye, mbikora nabi. Uburyo mbikora nabi ni uko mbikora nkumva nabihinduye ikiguzi ku Mana, nkajya ngenda nkavuga ati Mana, byajyaga bimbaho kera nkiga, ku buryo najyaga niga segonderi, najyaga nkora imirimo narangiza nkajya guhembesha kwa data. Kavuga ni data, rero twumvikane, urabona hariya nagukiranukiye, subize tubiziranyeho njye nawe, uri Imana ireba ibyiherereye, urabizi nagukiranukiye, sinkabura amafaranga y'ishuri, sinkabura amanota yo kujya kuri next level. Ibyo bintu nakoze noneho ugasanga nabigize ibintu binini cyane, ku buryo numva nabijyana imbere y'Imana nkayibwira ngo nakoze iki, nawe kora iki ngiki. Ariko maze guhishurirwa urukundo rutamenywa, Imana yankunze, naravuze se buriya najyaga guhembesha turiya, kandi no mu nda ya mama ntashobora kuvuga, ari data wabikoze. N'igihe nagendaga ntashobora, ndi umwana muto ntashobora kugenda no mu muhanda ngo igare ndikwepe cyangwa moto nyikwepe, burya narindi ku mutima wa data, niwe wabikoraga. None ni ikihe kintu ndi buzane imbere y'Imana? Imirimo noneho ntangira kuyikora nk'ishimwe ry'ibintu Imana yakoze kuri njyewe. Sinzi niba iki kintu kiri kumvikana. Mu gihe mbere nayikoraga nk'igitambo ngomba gutambira Imana, ikibwiriza ikamenya ko hari ikintu nakoze, nayo ikagira ikigira ute ikikora. Ariko ubu ngubu meze nka wa muririmbyi waririmbye ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye ngo ni iby'uwo mucunguzi. Ubuzima bwanjye mbubaho kubahisha Imana, atari igitambo, ahubwo ari ishimwe ry'ibintu Imana yakoze. Bene data, ubwenge bwose bw'ibyo Imana ishaka biri muri Kristo Yesu, bw'umwami wacu Yesu Kristo. Iyo tuvuze ubuntu bizanasobanuka, ntabwo tuvuga ikindi, ni ubuzima bw'Imana, ni ubuzima bw'Imana yaduhayeho bubeshaho iteka, kuko ikintu Imana yasezeranyije abizera bose, ariko Imana yo yashatse ko tugira ubwenge bwose. Ibyo ngibyo bibonwa n'umuntu, ubuntu bw'Imana, imbaraga z'Imana ziri muri we zikazamushoboza kubaho iteka ryose ari kumwe n'Imana, kuko nyine adushoboreshe na biriya n'ibyo tutari tuzi, bakoraga imirimo, ushobora kuba wizeraga nyine n'ibindi bitangaza, ariko Kristo yaragupfiriye. Ubwenge bwose bw'ibyo Imana ishaka biri muri Kristo Yesu, kuko umugambi wayo
umwana w'umuntu wagombaga gusohozwa no kumenya Amen. Yesu. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu iyo turagushimiye. turi gukora ibintu byose Imana turi ibahe umugisha, turi kandi hanze ya n'abadukurikiye Kristo, mwese ntabwo mwumvise. tumenya ibyo dukora kuko tubikorana ubusa. Imana ibakomeze. Ariko Imana yo yashatse ko tugira ibaha ubwenge umugisha, bwose kandi mukomeze bw'ubwiru bw'igishaka, kwizera ibinyuza mu ntibahishurire mukunzi Kristo, wayo ari we abataramumenya Kristo rwose Yesu. Irangije nizere ko aramuduha niwe kugira ngo buzima, atubere niwe ubwiru, kubaho, atubere niwe ubwenge, byiza, atubere niwe umujyanama, ntabwo adushoboreshe na twabona uko biriya tubivuga, ariko n'ibyo harimo tutari ubuzima tuzi muri we. Umwami abitwigisha, abahe umugisha rero, n'ibyo kandi, tutashoboraga ubuntu abidushoboza. n'amahoro n'urukundo Niwe rw'Imana udushoboza bibane namwe. ibyo Amen. data adushakaho.